Shinya y'igikamba nayo, ariko abayobozi ko atari kuyifata simana. Alo, ntabwo mwamenya ni bijiyo bijageregware. Nagiraga ngo mbabaze nk'abayobozi, niko oya, nta kindi kibazo mfite, ahubwo ko mperuka muri gufata umwanzuro ko hagiye guhinga urumogi. None yemwe twarategereje, reka da, ese rwararumbye cyangwa kano macinyaga inkono y'itabi rwararumbye cyangwa nta kigenda mwabivuyemo? None se ikindi kibazo, ko nzi ko mu gihugu tugiraga umunsi mukuru w'umuganura, tukaganura amasaka, tukaganura ibigori, none n'urumogi nizo mpungenge dufite. Ese buri muturage azabona akabura akabure rwe, byose ni umuganura? Yo, nagize ngo mwarwihereye ba bushari. Arankubye si mama. Ntawe uvugisha umuyobozi ngo arambirane, nambabarire da.